Eka nongere mbahe ikaze tugeze muri wa mwanya mukunda wo kuwa mbere aho tuba turi kumwe na Bwana Kweli Jean Marie Vianney Jean Marie nguhaye ikaze murakoze cyane meze neza yitra Yesu uyu munsi wo kuwa mbere abantu bamaze kumenyera ikibazo kizaba igihe uzaba wabuze Yeah. Ariko ibindi byabaye. Ariko ku munsi wo kwa mbere mu isaha yacu ya kabiri abantu bamaze kumenyera ko tuba turi kumwe nawe. Uyu munsi turaganira kuri sendika ya Leo mu gukemura ibibazo by'abacukuzi mu gihe cya COVID-19. Ubundi Leo ubundi ni iki? Sobanure Leo icyo ari cyo. Yeah, urakoze Karera. Leo nkuko twakomeje kubisobanura ni sendika iharanira uburenganzira bw'abakozi bacukura muri mine na kariyeri mu Rwanda. Ireba akaba ari amagambo ahinnye ariko icyongereza. Ra ni Rwanda, mu magambo arambuye ni Rwanda Extractive Industry Workers Union. Ubwo bikavuga nyine sendika iharanira uburenganzira bw'abakozi bacukura muri mine na kariyeri mu Rwanda. Yego. Akaba ari sendika imaze imyaka 7 ikora, ibonye ubuzima gatozi, ikaba yaraje kureba uko abakozi bacukura muri mine mu Rwanda batakomeza kurengana cyangwa se batakomeza gukorera mu kajagari, ari nabyo bibagiraho ingaruka z'ubuzima bwabo bifitanye isano n'ubuzima n'icy'amategeko bateganyiriza. Yego. Bikaba rero byaratumye tuza kugira ngo dufatanye tubafashe kuba organize muri mining, bityo habeho umurimo unoze. Ariko binaturuke n'abakoresha twumvikana uburyo tugomba gukorana mu rwego rwo gutuma iriya sekiteri ya mining koko iba urwego ruza n'ubukungu mu gihugu cy'u Rwanda. Rero tukaba dushimira cyane inzego dufatanya muri kano kazi, harimo Rwanda Mining Board, ikigo cy'igihugu cy'ubucukuzi mine cy'ubucukuzi gaze na peteroli, hari ishyirahamwe ry'abacukuzi bita Rwanda Mining Association, nabo turafatanya dukora closely hand in hand. Hakaba na Minisiteri y'umurimo nayo tuganira cyane ku byerekeye amategeko ngo turebe ko ibibazo bimwe twatubikemura, ariko hari n'ibindi bibazo duhora nabyo tugakorana na Minisiteri y'umurimo binyuze mu bagenzuzi b'umurimo mu turere kugira ngo dukemure ibibazo, twamamaze umuco w'icyo bita umuco w'ibiganiro, ibyo bita social dialogue, ibiganiro rusange mu kazi, aribyo bituma umukozi n'umukoresha bashobasha kwicara bakaganira, tugafatiramo imyanzuro ishobora gutuma ikigo gihindura imikorere yacyo. Ibyo ari kuvuga n'ubundi n'ubusanzwe biba bishingiye ku itegeko ry'umurimo, aryo tumaze iminsi dusobanura, nari nabyo ngira ngo abantu benshi baba badukurikiye nabo bakeneye ko mu bigo byabo byabaho binyuze mu masendika yabo. Ngira ngo mbere yuko tujya ku nsanganyamatsiko nyirizina y'umunsi, kuvaho mugereye muri kuva ntuza yanyu ije sendika yanyu ije mugeze mu bucukuzi, ni iki mwishimira mubona mwagezeho mwafashije? Twishimira ibintu bitandukanye muri iyi industry yacu. Icya mbere cyo twagerageje gukangura abakozi byonyine ubwabyo kubona ko abakozi bafite ijwi ribavugira mu gihugu byabagaruyemo icyizere, kubera ko babaga mu buzima bw'ubwoba cyangwa se mu buzima bwo gukangwa cyangwa se mu buzima bwo gucunaguzwa ndiko nabyita. Cya kabiri bamaze kubimenya bayoboka sendika. Icya gatatu sendika igerageza gukora ubuvugizi cyangwa se gusunika abakoresha bashyiraho gahunda yo guhembera abakozi ku mabanki, ubundi babahembaga mu ntoki bakabahemba buri wa gatandatu mu ntoki umukozi akaba yamaze. Hanyuma icyo ni kimwe, iyo uhembwe kuri banki uba ufite amahirwe menshi yo gusaving. Icya kabiri icyabayeho ni uko babahemba buri kwezi nibura. Umuco wo guhemba buri wa gatandatu cyangwa se rimwe mu byumweru bibiri urimo kugenda uranduka. Ahenshi tumaze kugera ku rwego rw'uko abantu bahembwa buri kwezi. Bamaze no kumva ibyiza birimo kuyafatira rimwe. Kuyafatira icyarimwe, kandi banki ikaba yanakwizera, ikaba yanakuguha inguzanyo zimwe zijyana n'umushahara. Icya gatatu ari nacyo wenda cyagombye kubanza, ni uko ubu ngubu twashyizeho moderi uburyo amategeko yo muri mining akorwa. Abakozi bakagira icyo bita amasezerano y'akazi. Ibyo twabifatanyijemo na Minisiteri, dukora document modele, sample y'amasezerano. Noneho rero icyo gihe byari bikiri Minisiteri y'ubucukuzi na mining imbere hatarazamo ikintu kigo, ariko ubwo ni bimwe nabo twari biberetse. Ayo masezerano rero niyo tugenda
dukangurira abantu kuyasinya hagati y'umukozi n'umukoresha kandi hari ibigo byayasinye bitandukanye cyane cyane ibigo binini dufite ubu turimo kugenda dushyira mu bigo bindi bitandukanye kugira ngo abantu bagire amasezerano y'akazi yego ibyo bwabyo bikarangizwa no kuvuga ngo hari abakozi benshi bari baragiye barengana mu kazi aho tubagereyo twereka umukoresha inyungu zo kumugarura kugira ngo bitamujyana mu nkiko ko mu nkiko habaga harimo igihombo yego abona bo twabagaruje mu kazi benshi cyane bagaruka mu kazi kabo ariko ari nabo twakiye n'indishyi zabo batari barabahaye bese ubu muri mini batangiye kumenya ko nibura iyo ukoze ku mukozi umuhagarika witegura gutanga ibyo bita indishyi bitewe n'aya mategeko dufite ubwo rero byatumye habagarukamo umutuzo muri mining abakozi barubahwa abakoresha bagenda noneho bahagacira abakozi katabagaho mbere mu by'ukuri ugereranyije n'agaciro ugomba guha umukozi bijyanye n'itegeko ryo muri mu Rwanda uko mu protege ubwo ni ibintu byose bitarakorwaga ku bushake cyangwa se bitari ubushake bw'umukozi koresha nako ubwo uyu munsi birakorwa kuko umukoresha ziko hariho sendika umukozi nagira ikibazo araza avugana na sendika sendika ijye kugana n'umukoresha turi kutubikemura mu buryo bw'ubwumvikane iyo byanze byakomeza bikabyagira no mu nkiko kandi mu nkiko nanone twagezemo tumaze kuburana imanza ngira ngo zimaze kuba nka 12 ndakeka hari izo twatsinze hari izindi zikiri muri prosesi kandi ntabwo tugiye dutsindwa kuko urubanza rugenda rumaze kugaragara ko twarwizeho neza mushamake iyo atmosphere uwo muco gukunoza ibiganiro gutuma ukoresha none aho haro n'amakomite muri buri kigo twashyizemo komite ya sendika yego ku buryo bagira ibiganiro bagirana ibiganiro n'umukoresha umukoresha ntagifa gufata ibyemezo ayifatiye abakozi ataganiye n'abagifite sendika n'abagize komite ya sendika kuyo noneho arebe ko babikemurira iwabo mu kigo bitarazamuka ngo bigere hejuru ngira ngo aho mugere cyane cyane ahubwo dutangiye gukorana ibiganiro byatumye abantu benshi bamenya akamaro ka sendika abenshi niyo mpamvu mu bibazo twahoraga ugasanga barabazwa nuko batabarezwa muri sendika yanyu bitewe n'ibyo bakora abo bantu niki wababwira noneho abantu bashatse no kusobanukira sendika yanyu ubundi nayimenya nte ubundi babo tugira amasendika mu gihugu 32 muri buri rwego hafi y'inzego zose zo mu Rwanda harimo sendika hari sendika yacu iharanira uburenganzira bw'abakozi bacukura muri mine mu Rwanda ariyo bitarewu hari sendika iharanira uburenganzira bw'abaforoma n'ababyaza nabanaga mu kanya barimo kwamamaza yego ariyo bita ADNMU hari sendika iharanira uburenganzira bw'abubatsi ariyo bita STECOMA yego hari sendika iharanira uburenganzira bw'abakozi bakora muri za sécurité ariyo bita SANJUSMER mikayirebane n'abarimu bo mu bigo byigenga nayo sendika nayo irahari hari sendika y'abarimu mu bigo bya leta za primaire na za secondaire bita sineri hari sendika y'ibijyana n'ubuhinzi bita staveri hari sendika ni nyinshi hari sendika y'iby'amahoteli bita sendika y'abakozi bo mu mabanki bita Shabastra hari sendika y'abakozi bo mu mabanki nibagize izina ryari ku muyobozi waryo ndamufite abakozi mu mahoteli n'amaresitora iyo ngiye nayibaho hari sendika y'abakozi b'imodoka bitwara bya puwaru barabajya bazibazo hano bujya nayibaho yego hari sendika y'abakozi bo muri za Iwasa bita Sperigaze nayibaho sendika y'abakozi bo mu cyayi bita Sepapa nayibaho to zibaho zigiye zihari ubwo wenda abakozi benshi amazi iminsi bampamagara nkabwiye ntereka mbahe nimero zukuriye ikintu kintu yego ariko ubwo ndarasaba nanone naba ubwo ni nk'abagenzi banjye nyine kujya babakira neza kuko abenshi bampamagara bagira ngo mpite mbikemura cyo kuri hari igihe ubona ibyo byihutirwa ukaba mufasha kubikemura ukanya utagombye kumusaba iyo audience hari n'igihe banyira amasendika bari mu kazi cyane bahuze ko sendika ingiye twe dufite aramasendika ko ariko banyirayo bakora none mu bigo arabakozi nk'abandi akabana sendikiza ikicara igakora ari ikintu cyonyine igamije gukora nk'uko ibyacu dukora n'igira ushobora guhamagara umuyobozi iyo sendika bagasanga arahuza ari mu kazi ati ndaze kukuvugisha ugasanga aragarutse ati ko batamfashije yego icyo gihe nkaba nabafasha mu byukuri abenshi byabaye bagiye banamenya aho sendika zabo zikorera ka twumva no muntu ku muri telefone mbere yuko dutangira twumve niba hari bitiye nalo ayo bimara mutsene yego
Iyi ni BTN TV. Singira ngo noneho sendika yari mu gukemura ibibazo by'abacukuzi muri bihe bya COVID-19. Ya nagira ngo n'umwanya munini tuze kuha abatubaza ibibazo. Maze kudusobanura ibi abantu baze guhamagara kuri 0786 6 5 0 6 ariko guhera ubu ngubu bwo bashobora no kuba bakohereza ubutumwa. Ubu batangira nta kibazo. Ariko nagiye mbisobanura mu minsi yashize muri gihe cya COVID kigitangira habaye ikibazo kijyana na nuko bakoresha bahise bahagarika abakozi. Icyo ni ikibazo cya mbere. Icya kabiri n'abatara bahembeye ukwezi kose bakabahembera iminsi 19. Icya gatatu naba bahagaritse bababwira ngo amasezerano arasheshwe cyangwa se tubajyanye mu mugiye. Icya kane uyu munsi wa none n'abatarimo kugaruka bakagarura bamwe abandi bakabareka. Icya gatanu n'ukuntu turimo kujya tubyitwaramo nyine. Bigitangira twagiriye abakoresha inama tuti ni byiza ko muhemba abakozi kugeza ku itariki ya 30 kubera ko iyi minsi isigaye iteka rya ministre mu mateka yasohotse ejo bundi rigena ibyo bita amasaha y'icyumweru rinagena uburyo iyo habaye ibiza abakozi bagahagarikwa ubahemba umushahara wose ya masaha bakazajya bayishyura bayagira amasaha y'ikirenga igihe bagarukiye ku kazi igihe cyose bahagaritswe kubera umukoresha yababwiye abo harababyumvishije barabidufasha bahemba abakozi igihe cyose hari n'abandi ariko bakeya babahembeye igice ariko turanegosiya bimera none kuzajya gute kuzayabaha amafaranga yo muri icyo nagiye harabahagaritse abakozi turabwira tubyo ntabwo bibaho nta guhagarika umukozi ahubwo usubika amasezerano y'akazi niyo nibwo buryo bwari bushoboka bigendeye ku ngingo ya 21 bagasubika amasezerano y'akazi icyo ngicyo cyo twari twakigezeho noneho mu gihe COVID ihagaze bakagaruka mu kazi byaba biringije amezi atatu amategeko akazakurikizwa ariko amahirwe dufite nuko leta y'u Rwanda yagerageje kujya yakumiriye cyane ku buryo uyu munsi wa none dufite abakozi bagiye bagaruka mu kazi yego noneho ku buryo bitakiri icyo cyo kumara amezi atatu yose nkuko amategeko abivuga yego icya gatatu naho twabwiye abakoresha buti aho kugira ngo abakozi bamara ukwezi kose badahembwe si itegeko ariko turimo turanegosiya turimo turabisaba ko mwaha abakozi ko ikiruhuko cy'umwaka bakaba bakirimwo bityo bakazagihemberwa bagaruka mu kazi bagakora mu frizo wenda bakajya babona za mushya zigitegwa n'amategeko cyakandi nuko twandikiye ikigo cy'umuryango ishyirahamwe ry'abacukuzi mu Rwanda ryo bita Rwanda Mining Association duhana kopi minisiteri y'umurimo na n'ikigo cy'igihugu cy'ubucukuzi dusaba mu by'ukuri nyine ko abakoresha bakomeza kunga ubumwe n'abakozi batatane bakabagumana hafi aho bakanabafasha mu mibereho mu gihe twari turi mu bihe bibi byaguma mu rugo icya gatanu rero ni uko uyu munsi wa none leta y'u Rwanda ivugiye ngo abantu nibasubire mu kazi bakore ari 50% batanyije 50% kugira ngo espace tuyubahirize hakurikiyeho gusaba ibigo ko abakozi bamwe baza bagakora igihe gito bagasubirayo abandi bakaza kunyura kuno kwezi wa gatanu abakozi bose bazakuri ku mafaranga aho byubahirizwa ku buryo nta kibazo cyane birimo birubahirizwa ariko habaye ikibazo cyane hanini naho muri mine bagenda bagasanga hasi harashwanyaguritse bisaba kubanza gushyiramo abatekinisiye n'undi basanzwe bakora iyo ni ya mirimo imwe idasimburwa n'undi muntu uzi icyo gukora wenyine niwe bagenda bagakora ariko aho byarangiye byari bimeze neza nka hari ibigo byari ubona bitangiritse cyane twagiye dusaba ko abantu basubirayo abantu biteze uyu munsi ko wenda nibishoboka wenda haba gukomorerwa bati abantu bose ntibagiye gukora ariko nibikomeza gutyo ubwo ibi by'umwe bibiri turongeye dusabe ko hari abandi baza bagakora kugira ngo basimbure abandi ubu noneho rero turi mu kihe kibazo uyu munsi wa none turi mu kibazo cyo bita abantu bari muri chômage technique hari abatarandikiwe amabaruwa abo tukareba ukuntu tubisobanura bigenda nuko umukoresha avuga ati ntiyari kubona ukuntu abyandika hakaba no kuvuga ngo abantu bavuga ngo nta masezerano bari bafite ngo bityo ngo niba batashye abari basanzwe badafite amasezerano rero turimo kubwira abakoresha ko amasezerano tugenderaho mu ngingo ya 11 y'itegeko ry'umurimo amasezerano ashobora kuba yanditse cyangwa atanditse ibyo byose twarabisobanuye kwitwaza ko amasezerano atanditse ntibikuraho ko umuntu yitwa umukozi ukorera umukoresha muri iki gihe ayatanditse rero itegeko rivuga ko
utagomba kumara ibyo amezi atatu udakoze amasezerano yanditse kandi iyo bidakozwe itegeko mu buryo bw'amategeko parti faible igice kirenganiramo cy'umukozi n'icyo kirengerwa kuko ntago umukozi ajya gushyiraho ingufungo nkora amasezerano iyo uteye akoze arakomeza gakora icyapfa no guhembwa kuko yaje nubundi akeneye akazi subwo rero abakoresha tukabwira kuti yaba afite amasezerano yanditse abatanditse mutenda yibutse ko mu gika cya nyuma cy'iyo ngingo ya 21 icyo ngingo ya 11 y'amategeko bavuga ngo gihamya y'amasezerano iyo ariyo yose iremewe ni ukuvuga ngo umukozi wakoraga ahantu hashobora kuba ahantu yajyaga kwikopesha ibyo saa sita aho bajya bandika mu gakayi ashobora kuba afite ahantu bajya gufata icyo kunywa hari aho baguraga itabi n'urugero hari aho yanyuraga mukuru w'umudugudu akamubona cyangwa gitifu w'akagari bazi ko akoraho ngaho abo bantu bose ni abahamya berekana ko yakoraga aho ngaho gihamya ariyo yose rero mu mategeko y'u Rwanda itegeko ry'umurimo biremerwa ko uwo muntu yari umukozi wawe aho ntashobora kubamo impungenge zo mu gihe n'ubundi guhagarika ashobora kuba ati nibyo ari umukozi wanjye ariko amasezerano ngomba kumuhagarika mu gihe cyo guhagarika ntabwo habamo imbogamizi dore ko nta kontri ivuga igihe atangiriye n'igihe azarangiza urakoze cyane ahubwo aho niho hari n'ikibazo gikomeye rero umukoresha udatanga amasezerano yanditse uyu munsi wa none hari risk afite ikibazo cy'uko mukurukana umukozi bizamugora kuko umukozi agenda akajya muri karite akajya mu rwego rw'abantu bakora bafite amasezerano ya burundu kubera ko iyo twe tugiye kuregera umukozi tugiye mu nkiko tuvuga ko urabona itegeko rivuga ko itegeko rijyana n'ibyo bita imperekeza baravuga ngo umukozi wese ukoze amezi 12 akurikiranye adahagarara iyo bamusezerera mu imperekeza bakazivuga abakoresha benshi rero bakunda gukoresha babona hashigaye nk'iminsi 5 mu mwaka ushire bagaguhagarika kubera ko ntabwo guhagarika imperekeza ari buguhe ni iminsi 15 gusa y'integuza nta mperekeza itangwa ku muntu utaramara amezi 12 akurikiranye akora so rero iyo utafite twabonye muhagarika mu kwezi hagati kazamugarura gutyo ibyo ngibyo nibyo bita gusubika ibyo bita ni biri mu ngingo ya 21 bijyana n'ibyo byabaye nko muri covid buriya muri covid bahagaritse ukwezi aho bagarutse kandi birabyemerewe ariko iyo ugiye mu icyo kibazo kucyataka ugiye kukivugaho usanga umukozi tuvuga tuti uyu mukozi afite amasezerano ya burundu wowe iyo uhakanye rero ngo ntabwo yari ya burundu uvuga aya ariyo uko araye igihe kizwi akaba nagiye kitazwi so igihe kitazwi rero aya igihe kizwi kiba cyanditse mu masezerano wowe warayamwimye ubwo turabihakarite yuko ari igihe cy'amasezerano igihe kitazwi bityo rero umuntu uhagarikiye igihe kitazwi ubwo ntuvuga ngo ntago mwari mufitanye amasezerano wenda iyo umwaka utararangira bwo nubundi aba victime ya kwa kundi ariko nanone iyo umwaka urangiye ukamuhagarika ubyita ngo yaraye igihe kizwi none turarangizanyije icyo gihe kizwi ugomba kuba cyanditse ahantu quelque part so ni ibibazo bitandukanye bigenda bihura nabyo ariko turimo kugenda tubikemura ku buryo tureba ukuntu amategeko agenda abishyira ku murongo abantu tukumvikana yego iyo mugiye kureba cyane cyane ku bijyanye n'imishahara uburyo bagiye bahembwa muri bya bimono byagenze neza mubona iyo nta bibazo mwakira bibasaba nko kurenga kubarenganura imishahara harimo uburyo bubiri hari uburyo bwo kubwira abantu ngo ikigo ni mu icyambere cyo twaharanirwa ko kwa kwezi kose baguhemba kwa gatatu ejo kandi twabigezeho hasigaye ibigo bibiri ngira ngo ariko nabo byaratwemereye ko bizayabasubiza bari babahaye makeya hari kubahemba ukwezi igice hari no kutabaha namba kuvuga ngo hateye covid ngo mbe mutashye none nta mafaranga ntibayabahembe ariyo turimo turayagaruza abakozi bagiye kugenda basubizwa abandi bantu yashubijwe igice kinini hari noneho no kutabahemba ukwezi ko iminsi ya nyuma imwe bavuga bakayikuraho naho tubabwira ko itegeko ritabemerera mu by'ukuri noneho hagasigara kuvuga ngo uko no kwezi kwa kane abantu bazabyitwaramo bate inama twabagiraga twabanzaga kubasaba ngo niba mufite make muyabahe cyangwa se mubahe make yo kubaguriza ariko babeho cyangwa se mubashyire muri konji y'umwaka mu kiruhuko cy'umwaka anorive ishobora gutuma babona udufaranga n'ubundi ukwezi bakazabihemberwa cyangwa se bakaba byananira na byose
itegeko rivuga ko abantu kubera impamvu mu ngingo ya 18 y'itegeko ry'umurimo twavugaga ivuga ko habaho impamvu zishobora gutuma amasezerano asubikwa harimo n'impamvu y'ibiza cyangwa se ibihe bidasanzwe iyo rero wabashyiragamo ukabandikira kugabwira ko inshingano zo gukorera zivuyeho nawe izo kugwahemba zivuyeho kugira ngo iyo ngingo ivuga nyamakuru nimwe ivuga ko ngo ingingo inshingano zimwe zose cyangwa zimwe na zimwe ziba zihagaze abantu bagiye muri iki kintu cyashamaje ngira ngo urwo ni ku ruhande rw'abakozi hanyuma abakoresha bo ino ko twagiye tubona ibigo byinshi bigiye bitandukanye bigaragaza ko ino COVID-19 yabateye ibihombo ndetse inzimwe bimwe na bimwe binasaba leta ko yazabagoboka mu gihe byabisubiye mu buryo mu bijyanye n'ubucukuzi byo abakoresha bo ibyo byose nabo hari imbogamizi hari ibibazo bahuye nabyo cyane cyane iby'amikoro ubwo bavuga hiki abakoresha nubwo tuvugira abakozi ariko tuba duhangayikishijwe natwe no kubona umukoresha yahungabanye turi umukoresha ahungabanye automatikoma bita bikora ku bakozi to uburyo tugize amahirwe umukoresha akaba adahungabanye abari muri pozisiyo yo gusabwa kwita ku bakozi akari naho natwe tuzira tuti ko ntacyo baye abakozi bacu kutabafashe neza ariko yahungabanye tuba twifatanyije mwuko guhungabana kwe hari nabyo twasabye abakozi titi mugerageze mwumve abakoresha turimo turibasaba iyo umukoresha avuze ati ngiye fata abantu 50 mbe mbashyizemo ku ijana yego mu mwumve ko icyambere cyo ni ingamba za guverinoma icya kabiri nta namikora afite ntibizana dutangaza ejo bundi nimana avuga bati mwese nimujyemo umukoresha akabanza gashyiramo bake bakeya nuko muri ino minsi byamwafexe cyane tuzagerageza kuzana n'abahagarariye Rwanda Mining Association mu kiganiro gitaha nitubiye n'ibidushobokera basobanure cyane mu by'ukuri aho iyi COVID uburyo nabo yabakozeho kandi nabo bakoreho uvugizi muri iki kiganiro cyangwa se kuri ino televiziyo yego kugira ngo ingamba za Leta y'u Rwanda ifite zo gutera abantu inkunga abantu bose bajye babona uko banabivuga babyerekane ko bina binakeneye cyane nubwo bica muri secteur privé ariko no kubivuga hano byaba byiza bityo n'abacukuzi bacu bakamenya ibibazo ba abakoresha babo bafite hanyuma iyo muhuye n'abakoresha bafite ikibazo cy'ubukungu mu byaho mu byitwaramo mute cyane cyane munavugira n'abakozi icyo cy'ubukungu iyo kigaragara duca mu nzira y'ibiganiro tukareba ukuntu tugikemura mu buryo bw'ubwumvikane nakabenda nkwereke nk'ubu ngubu eka tuvuge urabona muri itegeko ingingo ya 21 twavugaga mu kanya umukorezi umukoresha ajya mu to umukozi ashobora gusubikirwa amasezerano kubera impamvu z'ubukungu na tekinike mu gihe kiterengeje amezi 3 mu gihe cy'umwaka iminsi 90 noneho COVID gatera bari baramahaye iyo suspension igisubikirwa ry'amasezerano bizarangirana n'itariki ya 30 z'ukwa gatatu yego ubwo amezi 3 akaba ararangiye yarangira bigakubitana nuko nubundi igihugu cyose kwitwera ku itariki ya 2 z'ukwa 4 abantu bari mu gihe cya COVID cyo kugoma mu rugo ubwo umukoresha mu by'ukuri itegeko iravuga ngo iyo umukozi atagarutse ku kazi umukoresha bifatwa nk'aho yasesheje amasezerano bityo akamuha imperekeza noneho dukutana n'ikibazo mwaramutse Oui madame Tse. Ah non, non, comment tu es? Yego. Papa, il va te dire. Eh? Papa, il va te dire, il va te dire. Abarwayi ejo hakize batatu ngira ngo mukanya araza kujya ikiganiro kibisobanura neza nyuma ya saa 3. Abantu ubwo aranyote ibintu bakeneye kumenya. Itegeko rikavuga ngo ntagomba kurenza amezi 3 bikarangira twinjiye muri COVID kandi itegeko rivuga ko iyo umukoresha atagaruye umukozi ku kazi agomba kumusezerera yego akamuha imperekeza ziteganywa n'amategeko ugasanga igihe cyo kurangiza ka COVID abantu bose bari mu rugo so kibazo ko n'ukozi kwa kane kose ese umukoresha nagarura umukozi azakumwishyura kuko yararengeje yagombye kubera amahagaritse akanamusezerera bizagenda bite aho rero niho mu by'ukuri duhura n'ikibazo cy'imbogamizi cy'amategeko batarateganyije ibi byose by'ibiza biza bidateganyijwe ubwo natwe tukajya mu nzira z'ibiganiro cyane kurushaho bitien alo oui mwaramutse neza ni bitien tv
Nta kibazo witwa nde? Witwa Fisto, tumushimye uri mu karere ka Rubavu. Yego. Uvuga ngo ni gute umukozi yarega umukoresha we? Mhm. Gihe yanze kumwishyura amafaranga y'ukwezi yitwaje kuri cyane. Mhm. Y'ukwezi kwa kangahe? Kwa rwo kose. Yo kwa 1338 rigenga umurimo mu Rwanda nitse kurya simbuye yo twagenderagaho rya 2009 mu ngingo ijyana no kwishyura umukozi umushahara bivuga ko utagomba kurenza itariki yaka iminsi 7 y'ukundi kwezi gutangiye utarahemba umukozi iryo nitegeko nuvuga ngo iyo umukoresha atakwishyira mu minsi 7 y'ukundi kwezi gukurikiyeho wende kwezi wa gatatu nuko mukoze itariki ya karindwi z'ukwa kane ngo kwera guhembye cyangwa se kwa kane ugukoze ya karindwi z'ukwa gatanu kaberanjije guhemba yero umukoze ataguhembye umukoresha ataguhembye bikaba mwese muri rusange ikigo kigenda kigira icyo bita intumwa z'abakozi abakozi batorwa mu bandi bakozi bitwe intumwa z'abakozi intumwa z'abakozi ubundi zishinzwe kwegera umukoresha zikamubwira ibibazo abakozi bafite kimwe cyo guhembwa cyangwa ari ikibazo bakamwegera bakamenya ibyo ari byo hari igihe umukoresha batayafite akanayibereka ati dore fagitire dufite ahangaha ntizirishyurwa akabibereka hari n'igihe aba yafite ariko ari mu zindi businesses icyo gihe abakozi bashobora kwikora intumwa z'abakozi bakandikira umugenzi w'umurimo cyangwa se baba bafite sendika barizwamo nuko atatubwiye ikigo akoramo bafite sendika barizwamo bakamenyesha sendika yabo ikaza kuganira n'umukoresha inemwereka ko igihe cyose bizaba byatangiye kujya mu nkiko bino bintu bizangira ikamwereka ko ari ibintu byinshi muganiriye muri mu kuganira ku buryo niyo atayafite mureba n'izindi alternative mujye inama abifite angana iki kugira ngo abantu babayeho namwe mukajya kubwira abakozi icyo mumvanye kwa ku muyobozi wabo ariko ntabwo mugenda mushaka ko umwebwe abumvisha ko ibye ari byo byo mugenda mushaka ko uburenganzira bw'abakozi buharanirwa mukabireba oui allo yego Pacifique yego murakoze arakoze udushuhuje to mushaka kuburyo uko byagenda kose priorite zo mu kazi zibanza kuba abakozi hari ukubwira ati imashini yarapfuye ndimo ndayikoresha ngo umukozi mukore ari ugasanga n'andi mafaranga ashobora kuba afite hari n'igivuga uti ibyo ntibyihutirwa manza abakozi uko n'ubu ntabwo bibuza akazi gukorwa mu by'ukuri abakozi baba banazi baba bazi ikigo cyawe baba bakizi uko giteye babazi nk'ubwo tugiye kunegosiya nk'imisha hari icyo nibagiye kuvuga cyagiye mubaze ngo sendika twageze kuki hariho twongereshe n'imishahara uko mu nshingano za sendika ni no kongeresha umushahara abakozi babona ese muri mine ari amafaranga bahembwa ku kiro cyakoruta cyagasegereti bya biro bacukura za zahabu yego ari amafaranga y'ikiro ninde bashyizeho umukoresha yashyiraho abakozi bakaza bakagendera kuri ayo mafaranga ugasanga umukozi umuha amafaranga 2000 ahantu uzagusha ikiro amafaranga 20 n'urugero tugasanga rero sendika ikintu gishinzwe none no kunegosia ku buryo bigera ku rwego rw'uko cyakiro bacyongera bikaba nk'ibihumbi 5 aho twarabikoze hari ikigo twakoze imishyikirano rwose tuhakuryo bita amasezerano rusange bita CBA cyangwa se collaboration bargaining agreement turafite ubu ngubu aho abakozi bongejwe hagati ya 25% to 30% ubu ni ibintu bimeze neza cyane katwumve no ibitiye nalo allo oui mwaramutse neza iyi ni BTN TV yego yego
kuri ya kwezi gukora komeza turakumva yalo shaka na tarerezo ndashaka ntwarerezo ngira ngo jama ni iki kintu ubundi wagira ari abakoresha ari abakozi cyane cyane ukwezi kwa kane kose urabizi ko kwarangiye nta gikorwa kibayemo imbere y'itegeko mu ngingo ya 34 itegeko ry'umurimo ritugenderaho ubundi iyo ngingo ivuga ko igihembo kihanye n'umushahara wakoze umushahara igihembo gihanye n'akazi kakozwe yego mu yandi magambo utakoze ntahembwa yego ibyo biri muri iyo ngingo y'itegeko ariko nanone akabaho n'izi ngingo zindi zibanziriza zivuga ibyana no guhagarika no kubusubitsa amasezerano y'umukozi iyi ngingo makoye n'imwe yisubika uko bavuga misubika by'amasezerano kubera impamvu z'ubukungu na tekinike icyagombye kuba cyarabaye mu kwa kanini igiki kubakoresha no gusubika amasezerano uvuga ngo ni cyo kintu cyagombaga gukorwa mu buryo bw'amategeko gusubika amasezerano bivuga iki unyandikira ibaruwa yego kubera ko wenda twari muri covid nta muntu usohoka hari ubundi buryo umukoresha ari gukoresha byaba muri sms byaba mu bundi buryo ariko ikigaragara niyo bagarutse mu kazi ashobora gukora ibaruwa yerekana ko iyo baruwa yakozwe yicaye mu rugo wenda cyangwa se ari bakabura ukuntu yohereza akabimanika yerekana ko ukwezi wa kane kwabaye shomaje tekinike noneho abakozi abakoresha abakozi bakabyumva kuko ntibari kubihemberwa niyo inyo nzira y'amategeko y'amategeko yagomba gukora btn allo allo yego niho natwe twafite ikibazo yego witwa nde mukora hehe twakoraga muri borore logistics company mwahemberwaga mu ntoki iyo kampani nano ariko narabeshyaga twari kugira ngo turagire uburyo ki turenga ni ukuvuga ngo twamenye ko iyo kampani itabaho nta n'ahantu yanditse rero tugenze kugira nyuma uwo mukoresha uwo bitaga ngo yaradukoreshaga baramwirukana bamwirukanye ibi twakoze twebwe 2021 baraza nyuma baraduhumuriza ngo umukozi wanyu batumwirukanye ariko tumurabizi ko mwasabaga ko mwabona inkweto mwasaba ko mwabona amaserivisi yo kwambara mwasabaga ko ndetse mwabona ubwishingizi nyinshi ariko noneho nimuhumure noneho tubazaniye umuvuzi kubatiburira ibibazo byanyu byanyu mwari mufite byose ubundi bafite tike yuko kugira ngo twebwe twishimira ko tugiye kubona igihe tutabonye imbere ahubwo ni ukugira ngo uwo muntu wamuzanye adushimishe mu kontara y'amezi atatu noneho ibyo yambere ibintu ibanga kandi bigende nimara kugenda bamaze kuva ni gute batwirukana kuko babona ngo twaza batera ikibazo none turimo turagisha inama bivuga ngo ikibazo cyacu nubwo tutagirira mbese reka ariko twakirere ku buyobozi bw'akarere ubuyobozi bw'akarere bwagiye n'iyo bwa mbere kwitoramo baduhagarariye baragerageje ku karere bagiye ku karere mu karere bazake rero ntabwo mufite ibyangombwa byose y'uko mwakoze mu gihe mushaka ibindi mujyane n'iyo kampani mwita ko yabakoresheje murayihamagaza iragenda ibyayo igiyeyo iriregura ntabwo turiregura hazamo iyo noneho iyo koperative yadushinzwe iyo kampani yadushinzwe iyo niyo koperative limitedi bita kayitaba sosiyete limitedi iyo ngiyo yari ije
Urumva harimo ikibazo avuga kirakomeye kirumvikana kandi nibyo bita imitwe do hari abantu bitwa bakoresha mu by'ukuri mahimuka n'impamvu y'amategeko abaho dushaka no kusaba abantu ngo banajye banayumva uko ari naho bibanahanirwa bimwe na bimwe. Ufite kampani yitwa izindi niri ufasha abantu n'abarokirisi ubahaye akazi urabakoresheje mu kanya gato ukoze imitwe yo guhinduramo indi kampani ngo hari undi muntu uje hari usanga iyo ubyinjiyemo cyane biba na penali bikamubwira isikoro bikaba mukundi kuntu ariko ahanini wa wundi uzanye kumubwira ngo noneho nimukore amasezerano y'amezi atatu kugira ngo abantu bamara gukora amezi atatu uvuge ngo amasezerano ararangiye uko byari igihe kizwi nibirangira ubirukane bakuviraho ngo bakoze imyaka 8 nta masezerano abakubise amezi atatu amasezerano ararangiye ariko ubwo yahinduye na kampani yaje nkaje kugura yayindi to ubwo rero icyambere cyo musaba nuko twavugana nyuma ya hano kuko hari ibintu byinshi umuntu yamubaza kugira ngo mbe neza iyo interference uburyizo company zombi zavutse nibyo biterekanya giva kuri company mujya ku yindi cyangwa se ni company yaguze imwe ya mbere amategeko arabigenga uziko company yindi izina umuntu akazagura ikigo mwakoragamo amasezerano yanyaguma afite agaciro nk'uko byari bimeze munabyibuka twari babwiye n'imyenda yose usanze mu guwiguze nibyo umukoze mufite ubiguze kuba ngo wa muntu wa kabiri ni sote yaguze ya company ya mbere ubwo arabaza baraza kudusobanura rero babyumva ayiguze yitwa umukoresha mushyashya ariko uwakoze iyo mitwe yibagije ko itegeko rivuga ngo uguze company amasezerano y'abakozi yose bari bafite aguma agaciro kayo guhagarika kwayo bikagenwa n'amategeko icy'amategeko ateganya ntagurupfa kuyaseza ubwo rero yaraje ashobora kuba aramubwira ati wewe gende dukore trick yo kuyigura n'urugero hanyuma nibirangira uhita usesa amasezerano y'amezi atatu kandi ibyo turaza kubireba ikindi ubwo icyo bari buze kudusobanura ni nsohoka ni ibintu akarere kabaguye ngo iki baregeye indi kuko mu karere umuntu ujya kuregerwa mu karere ku byerekeye umurimo ni umugenzuzi w'umurimo hari igihe rero niwe ubuzi niwe mukozi uraho ushinze ikibazo cy'umurimo mu karere nibyo byagombaga kuvuga ngo yababwiye bituzuye ni ibiki ushobora gusanga wenda uwo baregeye wenda rushinzwe imiyoborere simbizi ariko niba baragiye kumugeza umurimo hari ibintu yagombye kuba yarabafashije kubabwira ngo nimushake ibi kuko umukozi aza atazi ibyo asabwa ukamuha orientation ariko iyo ugiye kurega ikibazo arabonyensanga bavuze ngo twagiye kuregera Gitifu Gitifu ni byiza kumenya ibibazo biri mu murenge we cyangwa se kumenya mu karere ke ariko ni byiza ko umutekinisiye nyirizina yego na reportinga kuri ministeri y'itere baramweje aho ngaho abimenya birumvikana ko namaye agomba kumenya ariko ari umuntu wabyinjiyemo akabinonosora akabimuha katwita undi muntu bitiye na lo alo mi mara mutse neza yego iyi ni BTN TV yego niho yego yego atagamuramaza arakabaza mfite yego mu kazi baduhagarika itegeko na covid yari iteyemo mu Rwanda turakumva neza yakoraga he wakoraga he amasezerano
Wakora gahe? Wakora ni kampani yuko watiri kwa kamari kete shamba nuko yuara. Yego. Yego, komeza ikibazo. Baduhagarika. Ndacyumva biguhanye kubera amajwi ariko ndacyumva. Urakoze. Reka aza gusubize. Kimwe cyo urumva nibijyana n'ubwubatsi. Yakwegera sendika ibita Stecoma. Akaba yamukemura ikibazo ariko wenda Stecoma. Ariko wenda araza ndaza kumuha nimero nimvanga. Ariko icyo namubwira ni kimwe. Abakoresha kwiva ku itariki ya mbere abantu twari tukiri mu kibitego mu rugo z'ukwa kane. Yego. Iyo ijambo guma mu rugo n'ukuvuga ngo nta nuwa geraga ku kazi. N'ukuvuga ngo uburyo abakozi bahagaritswemo, uburyo abakozi batakomeje gukora, hagombye kuba harabaye hari ibaruwa igirite ibahagarika. Yego. Ariko iyo baruwa ntiyashoboye kwahabwa kuko umukoresha atari kubona uko ayitanga. Kimwe cyo bahagaritse abantu batunguranye ku buryo ibikoresho byose byasigaye mu maofisi. Itangazo ryasohotse ari nijoro. Yego. Twese tugume mu rugo ku cyumweru ndehera ubwo ngubwo. So rero ku mukoresha ataratanze baruwa muri kiriya gihe cya COVID, ntago mu by'ukuri si ikosa rye kuko nawe yihagaritse mu rugo kuko nawe ntiyakoraga. Nawe yagumye mu rugo, nawe ntiyakoraga, bikagenda gutyo. Ahubwo ikibazo ni ukuvuga ngo ukwa kane gutangiye kurangiye yatangiye kwa gatanu ngo arimo gukora ibintu bimeze nka nyakabyizi. Yari meze nk'umunyakiraga. Aho rero niho hari ikibazo gikomeye cyane bazamukemura muri Stecoma. Ubundi iyo utangiye gukora nk'umunyakiraga biterwa n'amasezerano yari afite ko yari ameze. Eske yari umunyakiraga koko cyangwa yari afite umushahara uhoraho w'ukwezi. Iyo umushahara uhoraho w'ukwezi rero ugatangira kujya mu by'ikiraka, haba ibyo bita gusesa amasezerano, bityo amasezerano mwari mufitanye yaba umushahara uhoraho arasheshwe baguha andi mashyashya yo kujya mukora ibiraka. Aseswa te, aseswa bwo guhutwawe baguha ibyawe ukemera gusubirayo cyangwa unasubirayo. Ariko ibindi byo twabiganiraho nyuma. Yego. Bitiye nalo mwaramutse neza. Ngira ngo hari abantu mu butumwa harabajije ko ashaka kumenya ahantu haherereye sendika y'amahoteli na resitora. Aho herereye nta mwena n'abaha nimero za nyirazo. Yego, uraza kuduha nimero byaba byiza ahubwo tunabatumiye hano ngo nanjye ndazifata. Uraza kuziduha nyuma. BTN TV, hello? Hello? BTN, hello? Oui. Oui, mwaramutse. Ikibazo abantu bafite ngira ngo mu bindi bibazo mfite ngo mwaramutse. Amahoro tumutubereza abishinzwe impamvu abacuruzi bishyuzwa umusoro, ngira ngo ibi ni iby'umusoro. Ubutumwa ndabona butari kuganisha ku ngingo turiho. Ubutumwa bwose mfite ngira ngo ndabona nta bundi butumwa, ariko n'ubundi turimo turagana ku musozo. Sinzi niba hari umuntu uri kuri telefone bwa nyuma tukamwakira tukabona gusoza. BTN alo ndabona ntabo, ngira ngo dusoza. Umukozi umuhashaga nimero za sendika y'amahoteli yihagarariye Christophe ni 0788 4-6 5 0788 4-6 5 ni umunyamabanga mukuru wa sendika y'amahoteli. Yego. BTN alo? Alo? BTN alo?
naragiye ati mwana mutse ati ngiye ntabwo ndabura rwose ngiye mfite ikibazo gikomeye mu mbare mu nsubize umukozi urangije kontra nta merekeza ahabwa adahawe indi kontra bitien allo allo mwaramutse neza oui mwaramutse yego ni bitien tv mwaramutse allo hari nabandi bashaka sendika ati sendika y'abakozi b'inganda twabakura he gusengita sendika y'abakozi b'inganda guse inganda zikora iki urusange ibaho nayo aho yitwa stirije komisi yitwa stirije ndaza kuba nimero zihagaye yego uwarubajije ngo amasezerano yarangiye ubundi amasezerano y'igihe kizwi cyari kurangira ku itariki ya 3/5/2025 cyangwa 6/6 icyo gihe kikarangira iyo amasezerano arangiye ntibongere kuya abyita kurunuvera runuverasiyo cyangwa se turi niyo kuyasubukura uritahira nta merekeze bamo amasezerano y'igihe kizwi kereka tereka hari ngo yo kontra uyirangije neza ko mwe hamwe bako igomba kugeza igi runaka nta mperekeza bago ntayo ntayo kubera ko kontra birangiye tereka iyo ari byo bita ngo muri aya masezerano dufite hagiye ntaremye ijambo hari aho usanga bavuga ngo haseguriwe ibiteganywa mu mategeko y'ikigo hari igihe iyo batangiye bavuga ngo haseguriye ibiteganywa mu mushyikirano rusange mu masezerano y'akazi mu mategeko yihariye y'ikigo ni ukuvuga ngo itegeko ry'u Rwanda ry'umurimo riteganya ko ibintu byose byiza wakorera umukozi bidateganyijwe mu itegeko ry'umurimo byose biremewe ni ukuvuga ibyiza byiza uvuga ngo niba itegeko rivuga ko amasezerano yarangiye umukozi agomba kugenda ugasanga abanye mu kigo mwateganyije ko umukozi wese ufite amasezerano y'igihe kizwi yarangiye wenda tubugiye bitwaye neza ariko nta kandi kazi gahari yego ushobora gusanga swati mu masezerano mwaramaye y'ikigo abamo ko mu muha ukwezi kwime ko kwishimwe kwitike kwishimwe ushobora gusanga iyo bitari mu mategeko amasezerano mwagiranye bishobora kuba biri mu byo bita mu masezerano rusange yaturutse mu mishyikirano mwagiye mujyana n'abakozi za ntumwa z'abakozi nababwiraga bikazavukamo inyandiko ivuga ngo umukozi wese turi hano yatashye bamuha ka package akamupfunyikira yego cyangwa se bikaba biri mu mategeko yihariye y'ikigo bita internal rules and regulations z'ikigo cyangwa se reglement de l'intérieur mu gifaransa ayo ngayo nayo bashobora kuba bayafite bakaba bafitemo ko umukozi utashye bamujyana ariko itegeko rusange rivuga ngo umuntu ushoje akazi ke neza aritahira ahubwo ushobora gusoza amasezerano uyu munsi umukoresha akibagirwa guhagarika ukarenzaho iminsi 5 cyangwa 10 cyangwa 15 yego icyo gihe baguha iminsi wakoreye bitandukanye n'itegeko rya kera ho iyo winjiragamo baga winjiyemo ubwo byahitaga bifata isura nk'iy'imyaka none umaze ukora kandi buke ku itegeko kandi buke kubushize mu masezerano y'igihe kizwi iyo baguhagarikaga iyo mwasesaga amasezerano umukoresha yaguhimbaga amezi yose asigaye nayo akayaguha yego abantu benshi banabikundaga cyane bakajya no kubyitwaza bakaba bajya mu kazi ukajya uhora ufite amasezerano y'igihe kizwi yese kizwi ku buryo ugerageza gato gato ukajya ucungana n'uko wanakwiyenza kugira ngo ntibakwirukana baguhasigaye ushobora no kutiyenza gusa ukarushaho no kwikaza mu kazi kawe urabona mu Rwanda iki abakoresha benshi muri rusange bakunze gukoresha abantu igihe ntarengwa amasaha y'ikirenga kuguhamagara muri kwirindwi ngo akazi kihutirwa kubera akazi nyine kabuze abantu bakagenda ukabikora kandi mu by'ukuri amasaha ntibaza yakurikire kandi itegeko rivuga iby'amasaha y'ikirenga tuzanayoboga mu cyumweru gitaha noneho waba ufite amasezerano y'igihe kizwi ukoresha guhamagara utarabizi bose nsimboneka ndi muri wikendi yanjye icyo ni igisubizo mu by'ukuri cyerekana uburenganzira bwawe ariko gitoneka kibabaza bose ukaza kuwa mbere gusinya ibaruwa waransuzuguye muri wikendi nta kibazo utwange nigendere akugufite amezi yawe nk'atandatu yarasigaye ukigendera ubu rero uyu munsi wa none iyo guhagaritse ntabwo guha amezi yarasigaye aramutse guhagaritse ku buryo buta
kuhanya na mategeko ya twaje mu byo kureba indishyi indishyi ari gusanga zifite ndubonera inkya ya ukurikije amezi yarasigaye ngira ngo yabazaga sendika y'abakozi b'inganda aho yabakura ariko yari yanatubajije ikibazo giye kiti nkora mu ruganda ariko ariko twe baduhamaga batubwa ko tugiye guhabwa amafaranga arive ariko naho ntahore n'imisi n'imishahara igihe turi mu rugo kubindi tuzamenyeshwa mu kwa gatandatu Eva amasanga Eva yari ubwo nikonje yakora abakozi bake cyane mu ruganda bafasha abakozi bake bashoboka ibyakozwe mu kwa kane no mu kwa gatanu ngira ngo hana ashaka kumenya sendika yabo iri kugira ngo wenda urajya kubariza ikibazo cyo wihagaye aba kugisenyi ndaza kumuha nimero ibirangiye yego ngira ngo ariko tugeze no kumusoza aze kumpamagara turangije duha nimero yawe ngira ngo abantu n'abantu bakeneye kuvugisha ndetse no kugisha inama baze kuboneraho nimero yanjye ni 07 078862 08 43 ndasubiramo 07 08 62 08 43 kaba mukorera Kimironko ibiro byacu biba Kimironko biba Kimironko ahantu hawo zari banki ya BK hafi ngo ya papiyeri gutyo wahageze yego rero dutegereje kureba cyo dusaba abacukuzi bihangane dutegereje kurebaho imyanzuro igenda igana hari n'abavuze ko bajya gukora kubera kuba batuye mu ntara nabyo tuwenda biramenyekana uyu munsi yego tunasaba rwose ko ikibazo cy'intara abantu bagerageza bishobotse burema abantu bakabona uko bajya mu kazi kuko benshi bazitiriwe ahantu bari bari ariko nanone ibyo biterwa na gahunda ya guverinoma no kubona ibintu uko bimeze ubwo rero abakoresha niba gahunda ikomeje gukoresha abakozi bakeya turabasaba ko nibura guhera ibi byumweru bigiye kuza bibiri basimbuza abandi kugira ngo mu kwezi ni gushira abakoresha abakozi bazahembwe nibura bose amafaranga ubu nicyo kintu turimo turasaba kereka wenda abantu bafite akazi kihariye kari special ngira ngo urakoze cyane ubwo ni kuwa mbere abantu bamaze kumenyera ko buri gihe tuba turi kumwe hano tuba turi kumwe hano ukemura ibibazo byo mu gicukuzi ariko ukaboneraho ukanarenga imbibi ugafasha n'abandi reka tubashimire mwese twabanye mu kiganiro nge na Rikara Kayura nshimire Latifa twatangiranye mu kiganiro Irene Ismail twari kumwe ku buhanga bw'ibyuma ibiganiro bya Bitin TV byo birakomeza naho Jean Marie ni ku munsi wo kwa mbere utaha. Thank you.